Ngwaye ikaze muri uyu mwanya mwiza dusangira ijambo ry'Imana buri wa gatatu ku isaha ya 3 z'umugoroba ku masaha y'i Kigali ndetse n'isaha ya 6 z'amanywa ku bakoresha isaha ya Pacific Time. Niba utarakora subscribe kuri YouTube channel, wakora subscribe kugira ngo ujye ubona ubutumwa bwose butambukira hano ku gihe kandi ukomeze uhabwa umugisha. Ubushize rero twavuze ku bimenyetso bigendana n'abizera nk'uko Yesu yabigaragaje muri Mariko igice cya 16. Ndagira ngo uyu munsi rero tuvuge kuri ibyo bimenyetso. Ese biza bite? Bizanwa n'iki? Bigenda bite kugira ngo ibyo bimenyetso bibe ibimenyetso by'ukuri kandi bifite umumaro mu bwami bw'Imana? Mu gitabo cya Luka igice cyaho cya 24 umurongo waho wa 44, aha ni mu gihe gihuye na cya gihe cya Mariko 16, ubwo Yesu yari amaze kuzuka arimo kuganira n'abigishwa be ababwira amagambo ya nyuma mbere yuko asubira mu ijuru. Avuga aya magambo maze arababwira ati, aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri nge byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Ati, niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Nimwe bagabo b'ibyo, kandi dore ngiye kubohereza ibyo data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Mbega amagambo meza! Yesu wibuke yamaze kubohereza, yamaze kubabwira ibyo bakwiye gukora, inshingano zihari, ariko arababwiye ngo ariko icyitonderwa, mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga, kugeza ubwo muzahabwa isezerano data yabasezeranije. Iyo dusomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ku gice cyaho cya mbere, tubona neza Yesu abisubiramo avuga isezerano rya data uko riri. Reka dusome guhera ku murongo wa 6. Nuko bamaze guterana baramubaza bati, mbese mwami, iki ni cyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Bisiraheli? Arabasubiza ati, si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye, ni ubutware bwe wenyine. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Urumva Yesu arabasubisha. Baramubajije ati, ese kutubwiye ibigiye kuba isezerano dufite, ibi ryaba ari isezerano ry'uko ugiye kugarura ubwami bwawe bukima ku isi? Yesu arababwira ati, icyo si cyo gihe, oya, ahubwo igihe kiyije ni igihe cy'uko mwakira umwuka wera. Kuko ku mirongo ibanza yari yamaze kubabwira ngo mwumvise ko byavuzwe ko Yohana yabatizaga mu mazi, ariko vuba hangiye kubabatiza n'umwuka wera, kandi iyi sezerano data yabasezeranije rigiye gusohora. Aha rero ni amagambo Yesu yababwiye agira ngo bategereze cya gihe gikwiriye. Nibyo koko intumwa zari zimaze kumenya icyo zihamagariwe gukora, zari zimaze kubwirwa ubutumwa zikwiye kubwiriza, kuko Yesu aravuze ngo kwihana no kubabarirwa ibyaha bizabwirizwa amahanga yose. Mbega izi nizo nshingano Yesu yarimo avuga ko itorero rigiye gusigarana ku isi rigiye kuba rikora, ribwira abantu ko kwihana no kubabarirwa bibonerwa muri we bihari. Abantu baze bihane kandi babone kubabarirwa muri Kristo Yesu. Bari bamaze kumenya rero inshingano zabo, nk'uko natwe uyu munsi dusoma aya magambo ari inshingano zitureba. Kandi wibuke Yesu yaravuze ngo ibi nibyo bimenyetso bizagumana n'abizera. Bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazarambika ibiganza ku barwayi bakire, Scorpio izaza, inzoka izabaruma ntibapfe, bazanywa ibyica cyangwa se uburozi ntacyo bizabatwara, bazavuga mu ndimi nshya. Urumva ibi ni ibimenyetso byose yavugaga bizabakurikirana mu gihe mugiye gukora inshingano n'abahaye. Ibi bizagumana namwe. Arababwira ati, ariko mutegereze isezerano,
mu yandi magambo mukeneye imbaraga. Ni byiza kumenya inshingano, ni byiza ko abantu bamenya icyo bahamagariwe gukora, ariko iyo ugiye uzi icyo gukora udafite imbaraga zo kugikora, biba ari nk'impfabusa, biba ari nko gukora uri mu muruho mwinshi. Yesu aravuga ati erega hari isezerano data yasezeranye, kandi iryo ni isezerano ry'umwuka wera, nk'uko tubibona muri Yoweri 2. Umwuka wera azaza ku bafite umubiri bose, arababwira abana b'Isirayeli, aravuga ngo abana banyu b'abahungu n'abakobwa bazahanura, abatoya bazerekwa, abasaza bakuze bazabona inzozi. Yesu aravuga ati rero iki nicyo gihe kiregereje, ni igihe cyo kwakira umwuka wera. Ubwo umwuka wera yamanukiraga abigishwa bari hamwe basenga. Reka dusome imirongo mikeya gusa kugira ngo dukomeze turebe icyo duhamagarirwa gukora. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru, umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Aya ni amagambo meza akomeye yo kubona isezerano ry'umwuka wera Imana yasezeranije risohora rikaza ku itorero. Kandi Yesu yari yavuze ngo naza muzambikwa imbaraga, muzahabwa imbaraga, izo mbaraga zizabahindura abahamya. Nuko rero muzatangira mu mpamye i Yerusalemu, Yudaya, i Samariya, kugeza no mu yandi mahanga yose. Kristo arahamagarira itorero kuvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami mu mahanga yose, kuhamagarira abantu kuza kwihana no kwakira kubabarirwa kubonerwa muri we. Ni inshingano itorero rifite, ariko itorero iyo ridafite umwuka wera ntirishobora gusohoza za nshingano. Icyo gihe itorero rishobora kwitwa itorero ariko ritarimo rirakora inshingano y'itorero. Niyo mpamvu rero Yesu yavuze ngo ni byiza gutegereza, si byiza kwirukanka, si byiza kugenda, si byiza kwerekana amafoto ngo nakoze ibi nakoze biriya ukagenda ugasa naho wihamagaye. Oya, hari imbaraga Kristo yateguriye itorero, kandi izo ni imbaraga z'umwuka wera, nizo itorero rikeneye. Iyo tuvuze uyu munsi wa Pentekote, ni umunsi utari utangiye mu gice cya 2 mu gitabo cyo Kuva. Iyo usomye ubwoko bw'Isirayeli bwavaga muri Egiputa, Imana yababwiye ku minsi mikuru ikwiye kwizihizwa. Ariko muri iyo minsi mikuru yose harimo iminsi 3 yabwiye abana b'Isirayeli, aravuga ngo aho muzaba muri hose, mu bihugu muzaba murimo byose, iyi minsi mikuru ko ari 3, mujye mugaruke mundamye mu murwa nzitoranyiriza. Uwo murwa nyuma waje kuba Yerusalemu. Icyo gihe rero nuvuga ngo abantu bari batuye hose mu bihugu bitandukanye barazaga bakagaruka i Yerusalemu, aho Imana yatoranyije, bakaza kuramya Imana, bagatanga amaturo, bakizihiza na ya minsi mikuru. Iyo minsi mikuru ko ari 3 wari umunsi uwo twita wa Pasika. Umunsi wa Pasika, hakaba noneho n'uyu munsi wa Pentekote. Penta bisobanuye 50. Ubundi uyu ni umunsi witwa uw'ibyumweru 7. Ni umunsi wabaga ari umunsi w'umusaruro. Ibyumweru 7 kuva kuri Pasika, nuvuga ngo icyo cyari igihe cy'ibimera kwera. Icyo gihe cyari igihe cyo kwizihiza imirimo y'Imana ikora muri bo ndetse n'umusaruro ibaha. Ariko bigeze mu gihe cyo kuva muri Egiputa kugera ubwo Imana yabahaye amategeko, ubwo Imana yakoranye isezerano n'ubwoko bwa Isirayeli mu Kuva igice cya 19, ubaza iyo minsi kuva ku munsi bavuriye muri Egiputa kugeza ku munsi Imana yakoranye isezerano nabo, ni igihe kingana na bya byumweru 7 cyangwa se iminsi 50. Icyo gihe rero nyuma yo kwakira amategeko, Abisirayeli bakomeje kwizihiza uyu munsi wa Pentekote. None ntiwari ukiri umunsi gusa wo kwizihiza umusaruro Imana ibahaye, ahubwo uhinduka n'umunsi wo gukomeza kwibuka uburyo Imana yakoranye isezerano n'ubwoko bwa Isirayeli. Nuvuga ngo uyu munsi wakomeje kugenda ukura, ugira impamvu nyinshi zo kwizihiza uyu munsi.
Mu gihe rero cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 2, Abisirayeli icyo gihe bizihizaga igihe cy'isarura, ariko bakizihiza bakanibuka uburyo Imana yakoranye isezerano n'ubu bwoko bw'Abisirayeli. Undi munsi ukomeye Imana yabahamagariye kujya bahurira mu murwa bakizihiza umunsi ukomeye, ni umunsi w'amahema, umunsi wo kubamba amahema, ubwo Abisirayeli basohoka bakabamba amahema hanze bakabamo, mu rwego rwo kwizihiza banibuka uburyo Imana yatuye hagati muri bo igihe bari babambaga amahema mu butayu. Kubaho kw'Imana kwari hagati muri bo. Iki gihe rero cy'ibyakozwe n'intumwa, abigishwa bari hamwe, abagore n'abagabo bari hamwe basenga bahuje umutima. Yesu yarababwiye ngo nimutegereze nyuma y'iminsi 50 uhereye ku munsi Yesu yazutse, kuko mu gice cya mbere Bibiri iravuga ngo Yesu amaze kuzuka amara iminsi 40 ari kumwe n'abigishwa be abigisha iby'ubwami bw'Imana. Nuko nyuma arababwira ngo nimugende mutegereze kugeza ubwo isezerano rya Data rizasohora. Icyo gihe muzambikwa imbaraga. Iminsi 10 amaze gusubira mu ijuru, muri ya minsi 10 umwuka wera arabamanukira. Babona indimi ziza zigabanyije zimeze nk'umuriro, buri rurimi rujya kuri buri muntu wese. Bavuga indimi zitandukanye, ariko iki gihe gitandukanye n'igihe cyo mu itangiriro ubwo Imana yatatanyaga indimi abantu ntibumvikane. Kuri iyi nshuro bavuga indimi zitandukanye. Abisirayeli bari bahuriye i Yerusalemu, hari abari bavuye muri Afurika, hari abari bavuye mu Buraya, hari n'abari bavuye mu gice cya Aziya. Hari indimi zirenga 15. Abantu bavuye mu mahanga avuga indimi zirenga 15. Abigishwa, intumwa zose, abizera batangira kuvuga mu ndimi. Bibiri iravuga ngo buri muntu wese n'umujyi n'igihugu yavuyemo yumva ururimi bavuga iyo ngiyo batuye ruri kuvugwa n'abigisha. Abigisha batangira bavuga mu ndimi zumvwa n'amahanga. Ibuka neza, Yesu yaravuze ngo igihe tujya hanze, tugiye mu mahanga, tugiye kubwira abantu iby'ubutumwa bwiza, ko kwihana no kubabarirwa ari byiza kandi ari bwo buzima Imana ibahamagarira, hari ibimenyetso bidukurikirana. Kimwe mu bimenyetso rero yavuze harimo kuvuga mu ndimi nshya. Kirasohora. Iri ni itangiriro ry'urwo rugendo rw'ibimenyetso kugenda bigaragara. Biravuga ngo bakoreshwa n'ibitangaza, tuzagenda tubibona mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ibitangaza n'ibimenyetso byinshi Imana igenda ibakoresha. Isezerano rirasohora. Pentekote rero yizizwaga ku munsi wo ku cyumweru. Ntikwiye kuba umunsi gusa wo kuririmba no kwishima, ikwiye kuba umunsi wo gukomeza kwibuka no kunezererwa icyo twahawe, Imana ikomeye twahawe, umwuka wera. Ndahamagarira rero abizera bose kwizihiza, kuryoherwa ndetse no kwifuza kubaho muri ubu buzima, ubuzima bukomejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Ndakwifuriza kwambikwa izo mbaraga. Niba utarambikwa izo mbaraga, ndakwifuriza kujya mu mwanya aho Imana ikubona ikakuzuza izo mbaraga. Ni ubushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana ni uko abantu bose, abafite umubiri bose, buzuzwa umwuka wera. Iyo twakiriye Kristo duhabwa umwuka wera, ariko kubatizwa mu mwuka wera ni imbaraga, ni ubushobozi Imana itanga kuba maze kwizera. Izo mbaraga rero umugambi w'Imana ni uko buri wese azakira. Buri wese azakira. Ni imbaraga dukeneye mu rugendo, kandi ni imbaraga zidushoboza gukora umurimo Data aduhamagariye. Ibimenyetso n'ibitangaza tuzabibona ko ari byiza ku batizera, kandi ni na byiza mu itorero. Nibyo kwifuzwa rwose, nibyo kwifuzwa. Mu bihe bizaza tuzavuga ku kuvuga mu ndimi kugira ngo abantu barusheho kubisobanukirwa. Hari abantu benshi bafite ibibazo byinshi ku bijyanye no kuvuga mu ndimi. Ese kuvuga mu ndimi ni iki? Bimaze iki? Ese ni ngombwa? Ese biracyafite umumaro mu gihe nk'iki ngiki? Tuzagenda tubona ibisubizo uko tugenda dukomeza kuvuga ku mwuka wera. Ndagira ngo rero nkwibutse, umugambi w'Imana nuko wambikwa imbaraga z'umwuka wera.
uwo ni wo mugambi w'Imana. n'icyo Imana yifuza ku itorero. Itorero rirahamagirirwa kuba itorero ryuzuye imbaraga z'umwuka wera. Ubwo nibwo buzima nawe uhamagarirwa. Reka dusenge. Mana, ndagushima kubw'abagabo n'abagore, abahungu n'abakobwa bakurikira ijambo. Hari abatsinzwe n'iri jambo basanze bari bahagaze aho badakwiye guhagarara. Ndagushima ko uri Imana izi imitima y'abantu kandi umenye uko uhugura ukagarura n'ubwoko bwawe. Hari abari kwihana kandi hari abahisemo kwizera Kristo nk'umukiza n'umucunguzi w'ubuzima bwabo. Umva gusenga kwabo. Kandi ni byiza, ni nabwo butumwa uduhamagarira kubwira abantu ko hari ugukizwa, hari ukubabarirwa muri Kristo Yesu. Aba rero bagutakambira bihana, akira gusaba kwabo maze banezerwe babonye kubabarirwa kuri muri wowe. Abari bari mu itorero batuzuye imbaraga zawe, badakoreshwa n'imbaraga zawe, bari bariremeye inzira, bari bariremeye uburyo bwo gukoramo, bari bararangajwe no kumenyekana, no kwakirwa, no kwemerwa n'abantu, bakibagirwa ko ari wowe soko y'ubuzima, soko y'imbaraga kandi soko y'ukuri. Mwami, ndasaba ngo ubagarure mu murongo ukwiriye. Kubwo kwihana kwabo bongere babone imbabazi zibonerwa muri wowe kandi bahabwe imbaraga z'umwuka wera, zibaheshe guca bugufi, zibaheshe kukwizera, zibaheshe kugenda bagendanye nawe. Ndagushima ko umugambi wawe ari ukuzuza itorero, ukaryuzuza imbaraga zawe kugira ngo ribashe kugira umumaro mu duce ririmo, mu miryango, mu bihugu ndetse no mu mijyi itandukanye. Ndagushima ko uri muzima Kristo, ko wazutse kandi umwuka wawe akorera muri twebwe. Izina ryawe rikomeze rishyirwe hejuru. Amen. Amen. Amahoro y'Imana bane nawe. Rero tuzongera ku munsi wo kuwa gatatu.